Iti bakunzi ba Good Face TV turabaramukije aho muri ku isi yose amahoro y'Imana akomeze kubaganzaho amazina yanjye nigiye burenze akaba ari giye ugiye kubakira umutumirwa mureba kuri kamera za Good Face uwo nta wundi ni turi ku nkiko Pastel no mu papa dukunda cyane n'umushumba akaba ari ugiye rero kubaganiriza mu byo tugiye kumubaza turagushuje mukozi w'Imana turakwakiriye kuri Good Face TV murakoze cyane Imana ibahe umugisha Twagira ngo dusengere Imana dutangira ikiganiro cyacu. Reka dusenge data mu izina rya Yesu turagushimye tugushimye neza n'umugambi wawe tugushimiye gukomera kwawe izina ryawe nirihimbazwe uri Imana yacu bwite uri Imana yatuhuye turushye uri Imana twahungiyeho tudafite aho duhungira turakubona izina ryawe nirihimbazwe none mwami ubwo twaguhungiyeho na none umunsi turacyategereje kukuruhukiraho kandi udufiteho umugambi mwiza izina ryo nirihimbazwe turagushimiye ko tugeze muri studio mwami Imana nyaguhora ku ngoma reka ijambo tugiye gutambutsa ahangaha ari byo turi buganira ari n'ibyo turi buvuge bigira umumaro mu mitima y'ubwoko bwawe bakabyubaka abantu kandi mwami ntibibasenye ahubwo bikomeze buri wese ugiye kubyumva kandi akabikurikirana urakoze kukuru witeka ngahubana natwe tugire neza ni mu izina rya Yesu amen urakoze kudusengera Imana ni kwa kuntu yambwira abantu rero ngo Yesu ni muzima Yesu ni byose kumufite ndetse Yesu ni igisubizo cy'ibazo byose ufite iyo umufite nta kintu bigera ukena nkabashishikariza abantu bose badukurikira kugira ngo mwakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu byose birahinduka bishya pasa turi kunyiko ndagira ngo baze muri cya kiganiro cyacu ibintu n'ibindi aho ni ibiganiro byakozwe mu iyobokamana Macano yobokamana biba bya trendize bikavugwa ahantu hatandukanye hanyuma rero twakuzanye nk'umusesenguzi kugira ngo ugire icyo bivugaho ibirimo kuvugwa rero cyane cyane ni ku mushumba wacu twabuze dukunda cyane ariwe Pastor Theogene bivugwa yuko ashobora kuba ngo ndetse yarabyaye umwana hanze ariko abantu twabonye batangiye kubivuga cyane ese ubone cyari cyo gihe cyane ko ababirimo kubivuga n'abashumba bagenzi be ese n'ahandi bari kubikemurira nk'umushumba ubona byari bikwiriye twagira ngo ugire icyo uvugaho murakoze cyane ntabwo ikindi cyari cyo bya cyari igihe cyo gushyira hanze ibintu nk'ibyo ngibyo please noneho mu gihe umudamu wagifite ikibazo mu gihe umudamu wagifite igikomere cyo yabuze umuntu yakundaga urumva hikubitemo n'ibyo ngibyo urumva noneho bigiye kumugiraho ingaruka igikomere cyane hanyuma ese n'uwo mwana niba koko yari ahari ntabwo iki cyari igihe kuko byari bikwiye kunyura mu miryango yasize umudamu yasize famiye asiga umuryango afite umudamu ukijije gusenga Imana ibyo bintu ni ntabwo bakagombye guhita babishyira mu matangazamakuru ahubwo bakagombye gusanga umudamu bakamuganiriza cyangwa umudamu yabyanga bikajya mu itorero itorero rikabiganiraho ariko mpamya neza ko iki kitari cyo gihe cyo guhita babishyira mu itangazamakuru wowe nk'umushumba ubona biterwa n'iki kugira ngo abashumba bagenzi be bari bo barimo kuzana iki kintu mu izina ryo kuvugira umwana yabyaye hanze kugira ngo nawe ngo agire uburenganzira kimwe n'abana be ubona biterwa n'iki biriya kenshi rimwe na rimwe biterwa n'amashyari basigaranye yarasanzwe abarimo ariko nyakwigendera akaba yaratabizi ahubwo bigaterwa n'amashari hanyuma bagakomeza bagakurikirana ibintu kandi bitabareba rero akeshi rimwe na rimwe umuntu afite ishari afata ikintu akagikubitaho ngaho cyangwa se cyahaguruka agahita agikomeza nkaho yakibonye rero ntabwo abashumba bakagombye kubijyamo ahubwo bakagombye gusanga uriya mudamu wazanye umwana bakamuganiriza bakamubaza neza bamara kumubaza neza bakagiraho bagarukira ahubwo ibintu bakabanza bakabishyira mu miryango none bamara kubishyira mu muryango umudamu yabyanga kandi ndabizi neza ntabwo yabyanga bakabishyira mu itorero itorero ritabikemura basi akaba aribwo babishyira mu zindi nzego ariko batabizanye ku itangazamakuru yego urakoze kubisobanura duhaye ndibaza ko n'abazatwumva bizabanyura rero nanone tukiri kuri iyo ngingo ya kwa Pastor Theogene ndetse muri iki cyumweru byari hamaze iminsi nanone havugwa launch y'Inzahuke Foundation yabereye kwirimbi ndetse mbona barikomye
abanyamakuru harimo Sabe na Chita ngo ndetse ko ari bo bajyanama buriya mudamu ngo nibo bamugira inama yo gukora biriya bintu ngo kandi mu buryo wabikozemo n'uburyo bwo guterekera wowe urabivugaho iki ndizera uriya mudamu we uriya mudamu wa Pastor Theogene ni umudamu kuze ikindi ni umudamu z'ubwenge we yakoze bitwitwaza abanyamakuru ko bamugiriye inama we yakoze icyo umutima we wamusabaga kubera ko yaragifite n'umugabo we aracyakunda umugabo we aracyamutekereza n'uyu munsi wa none ukwezi kuracyari na guki agomba gukorera kumva ko ibyo akoreye umugabo we bigomba kumunyura nubwo atakiri ku isi ariko hari ahantu ari rero umudamu yakoze icyo umutima wamusabye na waragenda aragikora rero bikwitwaza abanyamakuru ngo bavuge ko ari bo bamugiriye inama oya bakura abanyamakuru mu majwi ahubwo umudamu yakoze icyo umutima urimo kumusaba kubera ko ukwezi gushize umudamu agize ibibazo byo kubura uwo yakundaga ni gukeya uyu munsi gushobora no kumutegeka ngo najye kwicara hejuru iruhande rw'imva y'umugabo we na rero kubera ko agikunda umugabo we ntabwo yaba yagiye guterekera sinzi rero impamvu abantu barimo kuvuga ko yagiye guterekera nanjye koko ndumva ariko mbyumva cyane ko ndagira ngo mbwire n'abantu badukurikira urabona yenda kitana na Sabe bari mu bantu bafashije uyu mudamu mu buryo bufatika bafasha na Theogene yes aho nibyaba bano bantu barimo kuzana aba banyamakuru mu majwi ari uburyo bwo kugira ngo bafungire uyu mumama ubufasha bafungire uyu mumama ubuvugizi aho koko ndimo ndashaka kubihuza na rya shyari wazo uvuga ndumva bifitanye isano tubonera kubwira abantu rero kugira ngo nimukumva ibyo abantu benshi batangaza ngo mujye mwirebera mufite amaso mufite ubwenge mwikumva ibyo tuvuga ahubwo nimushishoze murebe impamvu ibintu birimo kuza murebe impamvu irihara bikarimo kuza mu mwanya wo kugira ngo ducire witeka Asia ducire witeka Teo ducire witeka ndetse n'abanyamakuru bamufashije ahubwo twebwe turiyo kure kugira ngo dushobore gukora icyo tugomba gukora ariko tureke gukurikira ibyo batubwira rero ndumva nemeranyijwe naho ngaho yego rero abantu bareka amashyari bareka ubugome kandi bafatiye umudamu mugongo aho kugira ngo bamushengura umutima kurusha uko yashenguwe n'ibyamubayeho abadamu bagenzi bacu abagabo bagenzi bacu abakozi b'Imana bagenzi bacu bavuga butumwa ndetse n'abandi bose badakijijwe bagize uruhare mu gutabara umuryango muzakomeze mutabare mukomeze mufasha no kuri foundation kuko abarimo bapfobya i foundation nabagira ngo mucike intege uyu mudamu mureke wenyine urakoze kukamvugira akandi nasabaga aba banyamakuru bamenye neza ko ubu hari abantu batishimye bashaka kubateranya n'uyu mudamu kandi bakaba barakoze ikintu gikomeye abantu bose batashoboye gukora rero murankurikiranye ndabasabye rwose ntimwite kubyo abantu barimo kubaharabika cyangwa se babavuga ahubwo mwite ku gikorwa mwakoze mbere n'uyu munsi mukomeze kugikora kandi nimutagwa isari muzasarura Imana izakibahembera rero ndabasabye mukomeze umutima wa kimuntu mwari mufite kiriya gihe ibazo bigitangira na n'uyu munsi mukomeze ntihagira abantu bakomeza kubacinyege yego Imana rw'umugisha nanone mu byavuzwe muri iki cyumweru mu itangazamakuru ry'Iyobokamana mu itangazamakuru ry'aba YouTubers b'Iyobokamana harimo ibintu byinshi byakomeje kugarukwaho by'abashumba basangiye agahiye hanyuma baza kugira ibyago umwe yiba telefoni yundi ibyo ngibyo kandi ni ibintu bya trendize cyane baranabyivugira rero najya nkubaza ubundi kunywa inzoga ni cyaha rero kunywa inzoga usibye ko abantu babimahoroneza ariko ni icyaha niba Bibiri rivuga ngo bazabona ishyano muri Yesaya abazindurwa no kujya gushaka ibisindisha ishyano rirahari niba ibyo barabikoze koko ni ishyano ryabagwiriye ahubwo turabasaba abo bantu bakagombye kuba ibyo barabikemuriye iwabo bo bantu niba bari banavuye mu buntu bw'Imana kandi koko ntiwajya kunywa inzoga utakiri mu buntu bw'Imana nkuko mu migani habivuga
ngo vino n'umukobanya inzoga zirakubaganisha iyo zinyoye iteka ziragukoba vino n'umukobanya koko zarabakobye ariko kandi batatiriye isezerano ry'Imana birengagije uburyo ari abakozi b'Imana bajya muri ibyo ngibyo kandi bitabakwiye rekisi babone rekisi buri wese nabamenye kandi ibyo bagombaga kubikemura bo ubwabo ntibagombaga kubizana mu itangazamakuru barabiha abantu barabishyira mu itangazamakuru ngo bibamarire iki eske byari byabananiye eske urumva abantu bakiri bato mu gakiza urumva tuzababwira agakiza kahe birumvikana ntako kuko nta roro modo bafite mu wakoze imana bari ndetse muri gitata kiyoboka mana ya ntabo niki wabwira abashumba muri iminsi basigaye bashaka ituro cyane kurusha kwigisha ijambo basigaye basaba ituro kugira ngo basengere abakristo bo ikintu nababwira abankurikiranye bose ntabwo uyu munsi n'abakera batubanjirije ntabwo bigeze bakituro mbere yuko bakora ahubwo umuntu atanga ituro kubera ko uwo muntu ikimana yamukoreye ntabwo atanga ituro kubera gato cyangwa kubera kugura umuntu yakagombye gutanga ituro kubera ikimana yakoze akatanga ituro ryo gushima Imana rero icyo nabwira abashumba barimo kwaka amaturo bashumba murekeraho mwisebya abashumba murekeraho ndabizi hari ababikora nange hari abantu nigeze hari umushumba wigeze kuntumira duhuye harantumira ati ariko ngezeyo sanga ibintu arimo gukora ndavuga ariko iritorero ni ikimina ni iki abaza wowe nagutumye angahe wowe nagutumye angahe ntabwo mvuze mu mazi ariko nawe n'unkurikirana uzabona ko ibyo ngibyo ntabwo byanejeje uko bitanejeje niko bitanejeje n'umutima w'Imana rero ntabwo impano y'Imana igurishwa abashumba musengera abantu umuntu n'umusengera arwaye agakira azazana ituro ryo gushima Imana umuntu n'umusengera afite ibibazo bigakemuka azazaje gushima Imana azaza kuyereka umutambyi ntabwo ituro barijyana mbere yuko bahura n'umutambyi barijyana bagiye gushima Imana rero mugarukiraho ngaho rwose tubonera no kubwira abantu dukurikiye gutura si icyaha abantu baratura ituro ry'ishimwe ribaho icyacumi kibaho ibyo rwose mwabikora ariko umuntu uzabona agusaba ikiguzi kugira ngo usengere uzahunga udapfa uwo nguwo ntabwo ari umukozi w'Imana afite ibindi bya afite ikindi kintu cyamutumye ntabwo ari Imana yamutumye kubera ko ntabwo Imana yamutumye kugira ngo ajye yishyuza mbere munyamakuru abantu ntibasobanukirwe bamenye ko uyu munsi mwisi hari abantu batumwe n'Imana hari n'intumwa za Satani yego niba umuntu akwatse ituro mbere yuko agusengera uwo muntu uratekereza ko akorana n'Imana cyangwa uratekereza ko yishakira amafaranga gusa rero abantu badukurikiye kuri ibi binyamakuru rwose mumenye abo bantu babatuma amaturo ntabwo batumye n'Imana ntabwo batumye n'Imana mbonye abantu bakoreye Imana irabahemba mbonye abantu babanye n'Imana badahemuka Imana ibagiriye neza rero mumenye ntabwo impano y'Imana igurishwa ikindi ntabwo gusengerwa bisaba ibitambo yes rero ndabingize mwe mudukurikiranye rwose mumenye abantu babahagarara imbere abaribo mumenye abasengera abaribo musobanukirwa abantu abaribo yego nibyo ngiye nubwo yenda twibanze kubyagiye bivugwa mu bashumba nibyo abashumba bagiye yenda batangaza kuri social media ariko impamvu nari nkubwiye iki ngiki hari umudamu uherutse ku n'uwitwa Elise niwe wabitangaje ku Isaro TV nyikoreye uvugize ubwo nawe azampereza rero yashyizeho umudamu ahamagara umuntu wo muri umudiaspora amubwira ati itangira vuba utanga igitambo ukize umuryango wawe kandi utanga amadolari 600 ngiye amusaba amadolari 600 kandi atange byihuse ngo igitambo ntago kiranze kaba akihutishe iyo audio nyuzeho cyane mu itangazamakuru abasenzi bameze batyo abahanuzi bameze batyo ni we butumwa bafitiye bo abo bibiri ivuga ko ari abahanuzi bibibuno ntabwo ntinya kubivuga ikindi
Bibiliya ivuga ku mugabane wabo ari uwo mu isi. Rero abahanuzi bameze batyo bantu musobanukirwe umuntu ni gute atinyuka akakubwira ngo tangi igitambo kitaranzika. Ese utekereza ko ari Imana ibyo bintu yabimutumye niba kwatsa igitambo cy'igiciro runaka musobanukirwe muhishurirwe ubwo ntabwo ari ubutumwa abo ntabwo ari abahanuzi nta nubwo uyu munsi wa none Imana idusaba ibitambo abantu bahumuke abantu nibahumuke bamenye ubwenge bamenye abantu babasengesha bari bamenye abantu bahuririyo mu buvumo bamenye abantu bahuririyo mu misozi n'ahandi bahumuke bamenye ubwenge bamenye ko impano y'Imana itagurishwa bamenye ko abasengesho basengerwa atagurishwa bamenye ko abo bantu barimo babakitamo bamenye ko atari abakozi b'Imana musobanukirwe ndabinginze kandi rwose ndabinginze binginze nk'umushumba maze imyaka 15 ndi umushumba rero murumva ko ibintu ndi nararibonye mbimaze mwigihe muhumuke mumenye abo bantu babahagarara imbere bari nabo baki ibyo bitamba bari nibyo mbabwira reka rongera ngo ikigano cyacu tugisoreza hangaha ngira ngo tuzongera tugisubukure tuganira kuri ibi bintu n'ibindi byavuzwe mu itangazamakuru ndetse ku ma social media yiyo bakama y'abantu bakurikira gospel reka pastor rero dusengera Imana dusoza ikiganiro cyacu hari byinshi twakubaza ariko tuzabikoza undi munsi murakoze cyane reka dusenge Imana ariko rwose mbwira abahanuzi mbiyama bahanuzi rwose mureke guhemukira abantu mureke guca abantu mu bumana mureke guhemukira abantu rwose Imana itazabahana Imana irahana Imana iranika bahanuzi abo umuntu yiyoberanye igihe kirekire ari kigiye kikagera Imana ikamwanika rero mureke kuyobya abantu muyobora intama z'Imana nk'uko Imana zibahaye rwose ndabinginze mureke guca ibiguzi mureke guca ibiguzi rwose ntabwo impano y'Imana igurishwa twahereye ubuntu tugomba gutangira ubuntu rero uyu munsi wa none bashumba bahanuzi mumenye ko ibyo muri gukora atari ukuri mumenye ko ibyo murimo mukora ari amafuti bose murimo muranyuranya n'ijambo ry'Imana ahubwo jyewe ndi leta nabafunga nabafunga rwose kuko murimo murahemukira abantu cyane ribizemo rwose bibaye ngombwa abantu nk'abo ngabo leta nibakurikirane ibamenye imenye abantu barimo bakibiguze ibamenye murakoze cyane Imana ibaho umugisha Imana ibishimire reka dusenge kandi rwose Imana ibishimire reka dusenge Mana ndagushimiye kuri iki kiganiro dutambukije iki ni kiganiro gihugura abantu ndetse abamara guhuguka bakarushaho gusobanukirwa kuko ijambo ryawe riratubwira neza ngo nitwumve ukuri ukuri niko kuzatubatura ndagushimiye ku bw'abantu bagiye gukurikirana iki kiganiro kandi nibamara kumva ukuri ntabwo bazongera kugendera mu ngeso bagenderagamo ikindi abantu waremye bazahumuka ikindi bamenye abantu babahagarara imbere n'ababwira ngo bazana ibi bari bo baruse kubahishurirwa ndagusabye ngo nuhe abayoborwa imitima ihishurirwa kandi naba ngaba nabo barimo kugenda babakibiguzi ubakurikirana bamenye ko ibyo bari gukora atari byo ubahemwe imitima ibacira urubanza urakaramanyira ibihe ngaho iki kiganiro nikigira umumaro kuri buri wese kandi gisoza icyo cyashatse gukora mana mu mugambi wawe mu bwana bwawe byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza urakoze kukuri Imana y'amahoro ngaho shigikira iyi channel YouTube tuba twanyujeho ibi biganiro uyishigikire rwose kandi nabayikurikirana ujye ubahera umugisha barusheho kuyikunda kuko bazaboneraho byinshi tujya dutambutsa bibahugura mu buzima bwabo bwa buri munsi urakoze kukuru Uwiteka icyo bari ni kibi cyawe natwe tubisabye twizeye izina ryawe rya Yesu amen.